ninde muntu wambika tujye mu myidagaduro cyane ukumva uyu nguyu araberewe kandi n'abantu ukabona feedback azabyo? Element. Davis D, niwe ushobora kubwira ikoti uri bumwambike cyangwa se ni wowe ushobora kumubwira Davis hano mfite ikoti nakwambika rikakubera? Ambwira event agiye kujyamo runaka uko imeze, nkamenya ikoti ndi bumwambike uko yabiza ko. Urumva niba mbwiye ko ari bujye kuri RTV, murebera ikoti iri bujyane n'ibyo agiyemo neza. Dufite igitaramo, hari igitaramo ku itariki ya mbere cya The Ben. Aka kanya kubwira ugende wambike The Ben ikoti azambara muri icyo gitaramo. Sinzi nimba azari performingana cyangwa se azaba ryambaye. Waribona ashobora no kuba ariko kumva ese warimo hari byiza cyane? Narimo hari byiza cyane. Yego narimo hari byiza pe. Okay, ndibaza ko ubutumwa buri bumugereho. Hanyuma reka nongere ngusuze ukurikiye Exclusivity Show. Ndizera ko umeze neza nkuko mpora mbikubwira. Ngewe nganira n'abantu bafite ibikorwa, nganira n'abantu baba star, baba bafite icyo bagezeho, ariko nanone harimo abari kugenda bagaragaza icyo bashobora kumarira society nyarwanda, by'umwihariko muri entertainment industry ndetse no muri music muri rusange. Numwe mu banyamideli bakomeye hano mu Rwanda, ushobora kuba umubonye bwa mbere hano kuri Exclusivity Show, ariko twamwakiriye. Mbere yuko tumubabwira, kora subscribe, ukoresha ndetse na comment kuri Exclusivity Show, ubundi ujye ubasha kubona ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Yitwa Sadi Mico, n'umuyobozi wa Tux Model, nimwe muri kompanyi ikomeye hano mu Rwanda yambika abastar ibyamamare bitandukanye. Biragoye kugira ngo ubone umuhanzi umustar wari wese hano mu Rwanda atambaye ikoti ryavuye kwa Sadi. Ndabeshya Sadi? Ni nabwo buryo mwakiriye mu kiganiro. Ikaze. Yego murakoze cyane. Meze gute se? Meze neza ndamahoro ndashima Imana. Ni umusore muto akorera hano muri Mike hasi. Sinzi kuharanga ariko ushobora kumfasha mbere yuko dutangira kunyereye ko abantu ni muri Mike building, front basement. Hageze itubona urahabona ikoti ryiza. Ngira ngo muragenda muhabona mu mashusho, turagenda tunabanyurizamo bimwe mu byamamare yagiye yambika, ariko ndabizi ko ino interview umuntu uri buyibone iri bugire impact na babandi bose abafite ibiganiro bakora bashaka kugira ngo muteze imbere uruganda rw'imyidagaduro mu Rwanda, atari ku ruhande rumwe rwa music ahubwo no mu mideli. Munareba noneho babandi bashoboye mu kwambika abantu, mu muganirize. Yitwa Sadi Mico niryo tuzi, ariko turatangira atwibwira. Sadi Mico, amazina ye nyakuri, se ni Sadi Mico niryo ryawe kubera iki? Ego, amazina yanjye nyakuri ni Niyongabo Sadi. Abandi umunyamideli nkuko babivuze nk'abanyihanga. Yego. Mu buryo nkora costume. Ikindi akaba ari career natangiye muri 2022. Nibwo natangiye career yo guhanga imideli, kuko nakuze ari ibintu nkunda.
nahoze ari ibintu nkunda, n'ibintu nkunda nyine, ndi muri career nkunda, kandi merci kungirira icyizere. Turi kubona amakoti aduze mu buryo butandukanye, n'amakoti afite design zitandukanye. Ayo makoti mbere yuko dukomeza, se ni weho uyadoda kugira ngo n'abantu badukurikiye babandi warangiye babashe kumenya, se urabadodera cyangwa se ni ukugura nabo bakaza bakakureba ikoti? First of all, dukora commande. Umukiriya araza akerekana ndashaka costume imeze gutya, ifite belt, ifite iri croisé, tukayimukorera. Ikindi ayo ubona hano ni njyewe uyahanga, then bakayakora. Wow. Afite atelier ikora costume. Twari tukivuga kuri Sadi Mico, niyo mpamvu nembabwiye kugira ngo tutaza kugaruka ku byo akora, kuko ngira ngo abantu benshi bari mu bikorwa by'imyidagaduro murabizi, wenda tujya tugenda kureba ku bijyanye n'ubukwe muri rusange, ariko navuga ko ku bijyanye n'amakoti abantu bambara mu myidagaduro, amenshi niho yabaha. Tuzi indirimbo nka Bwebwe Remix, tuzi igitaramo cya Davis D, aba press conference n'ibindi byose, tuzi abo ba Element muri Sherry Silver Foundation twarakubonye, tuzi The Stage, tuzi amakoti wahaye abantu, tuzi ba social media influencer nka ba General Benda n'abandi batandukanye ba Kimenyi Tito. Ni ubuzima bwawe uhuza gute n'imideli? Ubuzima bwanjye uburyo mbuhuza n'imideli, imideli nyifata ko ariko kazi, so nibyo mu mwanya cyane, nicyo gice cyanjye mu buzima mu mwanya cyane. Imideli yaranyihariye, yaranyihariye. Yego, watubwiye ngo wakuze ubikunda, ariko se mushobora kwibaza wasoje kwiga ryari, cyane ko umuntu uri kukureba kuri kamera n'ubundi uracyari muto, ariko ntari kwibaza wenda uburyo ibintu wahise ubyinjiramo. Soza kwiga nabanje gucuruza imyenda isanzwe itari costume, ariko still mfite iyo purpose yo gucuruza costume. Ubushobozi bukiri buke. Yego. Mvuga ko igihe icyo ari cyo cyose nzabonera ubushobozi ngomba kwitangira muri costume, nkatangira guhanga costume zanjye. Nibwo buryo rero urumva nari ndi mu myenda, ndapushinga gake ngera kuri costume, ariko byari bigoye. Kari akazi katoroshye. Ubu ngubu sofa urabona bimeze gute? Bimeze neza, urebye hari aho byavuye n'aho byageze. Yego, ndashima Imana. Umuntu ashobora kuvuga ngo mu guhanga imideli cyangwa se guhanga costume, reka bari cyo tuvugaho kuko niza hanini ziganjemo hano, ninde muntu wambika tujye mu myidagaduro cyane ukumva uyu nguyu araberewe kandi n'abantu ukabona feedback zabyo? Element na producer yewe. Yego, baraberwa costume, gusa n'abandi ni bon, ariko feedback, comments, yego bivuga. Right. Muri aka kazi kawe n'ayo mafaranga menshi wakiriye? Reka tubyite ko ari ibanga ry'akazi, ariko yarinjiye. Kabisa. Uyu ni Sadi Mico turi kuganira. Hanyuma reka ngaruke ku ndirimbo Bwebwe Remix. Kuva ku ntangiriro y'iriya ndirimbo Remix, abaraperi bose bayirimo, Gushaho Juno Kizigenza, ni we wabambitse. Yego. Wabaye nyine bakwaprochinze gute? Bruce the First yaje yaramamagaye. First of all yaranyandikiye kuri Instagram,
ambwira ko afite projet yo gukora indirimbo, gusohora amashusho y'indirimbo ariko akifashishwa costume ziri black zose ari umukara ariko zifite design zitandukanye. Arabimbwira, mubwira ko yazaza kuri office tukavugana, nibwo yaje habura iminsi mike ngo video bayishooting. Dukorana projet, dusinyanya contract, then amakoti ndayakora, nyabagezaho babonye ko basaga neza. Yego cyane, 100%. Navuga ko ari nabwo nari mbonye ikoti ry'umwihariko, kandi ndibaza ko akenshi cyane ko ari n'ibintu binyereye, n'icyo kintu cyantangaje. Mu baraperi bose abenshi naganirije baje basanga amakoti hariya. Yego. Kandi arabakwira. Yego. Byagenze gute? Warebaga size ukavuga ngo iyi nguyu iri koti iramukwira? No, muri contract twasinyanye yavugaga ko buri muntu wese nzamupima. Buri muntu wese ikoti wabonye yambaye ryari riri kuri mesure ze, ntabwo twigeze dufata amakoti menshi ngo bipime. Buri koti ryose ryari riri kuri mesure z'umuntu, ibipimo bye. Twari twarabapimye. Mbere yaho. Okay. Alright, reka tuve kuri bwe remix. Ni indirimbo navuga ko amanota 100% uyakwiye kuri ya ndirimbo, kuko buri muntu wese everyone yasaga neza. Hanyuma tujye kuri Davis D. Numwe mu bahanzi beza, yanakoze igitaramo cyiza. Shout out to Davis D. Mbere yaho wagiye umwambika cyane, ariko reka tugaruke igihe ajya guhura na Minister utuma twishima, Minister w'urubyiruko. Wenda baraza kudushiramo ayo mafoto ndetse n'amashusho ari hanze. Ririya koti, reka mbere inyuma, wenda Davis D niwe ushobora kubwira ikoti uri bumwambike, cyangwa se ni wowe ushobora kumubwira Davis hano mfite ikoti nakwambika rikakubera? Ambwira event agiye kujyamo runaka uko imeze, nkamenya ikoti ndi bumwambike. Urumva niba mbwiye ko ari bujye kuri RTV, murebera ikoti riri bujyane n'ibyo agiyemo neza. Okay. Yari yambaye neza. Hanyuma abahanzi reka tugaruke kuri iyo mood. Iyo abahanzi bagiye like bashaka wenda kujya muri event runaka, umuhanzi niwo mwapproachinga, niwo ushobora kumubwira wenda ikoti ukamwapproachinga bitewe n'ikoti ushaka kumwambika, cyangwa kuko aba arikeneye. Arambwira ati ndashaka ikoti, mfite event imeze gutya na gutya, ngiye mpita menya icyo ndi bukwambike bitewe na event umbwiye. Niba ari for example Silver Gala, menya ikoti ndi buguhe. Niba ugiye mu bukwe, menya ikoti ndi buguhe. Yego. Reka nibaze wenda nko kuri Element wavuze ko ari we muntu wambika ukabona araberewe. Yego. We bimeze bite? Azana kipima? Yego. N'abastari hano abantu benshi bahazi, n'ahantu hahora abastari bambara amakoti, ariko ntibahazi Comptel, ntago bahazi. Ariko se wenda Element yavuye mu rugo, size ze ndibaza ko waramaze kuzimba nzifite mu iyo avuye mu rugo azashaka iriye koti, isi yasanze utarifite bigenda gute? Instagram yanjye iriho ama designer menshi. Ahitamo akambwira ati ndashaka ikoti rimeze gutya, copy paste kuri size yanjye. Amakoti yombanye afitemo ama size menshi abarimo, so araza akipima akambwira event agiyemo, nkamenya uko mbijyanisha. Yego. Ndibaza ko every event nka Element watangiye kumwambika ryari? Natangiye kumwambika kuri Silver Gala. Yego. Okay. Tuvuge wenda ku zindi projet ufite cyangwa se ukunda guhura nazo muri iki gihe, unahita umbwira ku mbogamizi muhura nazo muri ibi bintu byo kwambika like abantu. Yego. Projet hari no kwagura business nk'isanzwe. No kwagura, ukomeza wagura paka bigeze ku byifuzo byawe bya nyabyo.
ya no gukomeza twagura. Yego. Warombaje ku kimbogamizi. Aka kazi nta mbogamizi nyinshi kagira. Nta mbogamizi nyinshi kagira. Yo wakitayeho ukagashyira ku murongo, ya nta mbogamizi nyinshi. Ubu ntimushobora kumbika nk'umuntu ikoti akaritwara. Oya, biragoye kuko iyi business iba yanditse. So iyo utwaye ikoti turakwandika tukaguha aho usinya, ukandika igihe uzarigarurira n'igihe uritwariye, ugashyiraho nimero za ID yawe, biragoye ko ryahera. Navuga ko ari wowe mwihariko ufite hano mu Rwanda wo kugira amakoti atandukanye n'ay'abandi, ndetse akaba ari amakoti meza. Ese kugira ngo uhitemo design y'ikoti ugiye gukora ubigenza gute? Ubusanzwe nzi gushushanya. Ndicara ntuje nkatekereza, nkashushanya design. Then nkajya muri atelier nkashyira ushinzwe abatayeri ku ruhande, abandodera nkabimwereka akambwira byashoboka cyangwa se ntibyashoboka. Ariko ntacyo ndashushanya ngo gifailing kibi kitashoboka. Akenshi Imana ibimfashamo bigakunda. Yego. Muri industry ku muntu wese usobanukiwe ikijyanye n'ikoti ryiza, ndabizi ko akuzi uri muri industry, kugira ngo wisange muri iki kibuga cya entertainment byagenze gute? Cyane ko hari benshi wenda bashobora kuba babikora, wenda banakora n'ibindi bitandukanye n'ibyawe, ariko aba yifuza wenda kuba yakwambika nk'uyu muntu. Kugira ngo nisange muri entertainment, ubundi mbere nambikaga abasitari ariko ntabambika costume. So urumva twakomeje gukorana kuko twagiranye imikoranire myiza, twakomeje gukorana. Urumva nagiye no muri costume nk'iya design zigiye zitandukanye, niko gukomeza bangana. Baza. Yego. Okay. Ndumva ko ni Sadi Mico turi kuganira, mwabyumvishe, mwumva uwo ari we ndetse mwumva n'icyo akora. Ku muntu w'urubyiruko n'undi wese uri rusange ashobora kumwigiraho akabasha kumenya icyo yakoze kugira ngo abashe kubigeraho, agere kuri tax model. Hanyuma kubera icyo wayise tax model? Impamvu nayise tax model, tuxedo. Urumva riraciye, ubundi bivugwa tuxedo. Tuxedo ni ubwoko bw'amakositimu. Ni ubwoko bw'amakositimu nakuze nkunda nifuza kwambara. Uburyo muri famille yacu twagiraga ubukwe nkumva ngize amahirwe. Yego. So ni ubwoko bw'amakoti nakundaga. Niyo mpamvu nayise tax model. Tax model. Umuntu ashobora kubikora nka gutyo uvuze muri famille, reka mpite magaruka. Wenda umuntu akibaza se byanga bikunda abantu benshi bakora ibintu babikomora muri famille. Ese bambaraga neza? Hari wari ufite shop y'amakoti cyangwa y'imyenda, kubera iki nyine ari byo wisanzemo? Oya, nkuko nabikubwiye haruguru, ni ibintu nakuze nkunda kwambara costume. Nakuze nkunda kwenda nka costume mu rugo. nta muntu wigeze ucuruza costume. Okay, usibye kwaguka kuko ndibaza ko turagirana akaganiro gatoya kagufi kugira ngo tuzagende tunamusura kenshi. Tuzamusura kenshi Sadi, tuzaza hari abahanzi wenda bari kwipima nabyo tubibereke, nabashiriramo amashusho mato mukagenda mureba ukuntu bimeze ndetse n'ibyo akora muri rusange. Ariko se urumva noneho ushaka kugeraho nka Sadi cyangwa se tax model muri imyaka 5? Mu myaka 5 iri imbere aho numva nshaka kuba ndi kuri cyane. Ndumva nshaka kuba ndi kuri cyane. Ndumva nshaka kuba ndi kure cyane. Ni dream. It's a dreams. Nyine ni ibintu birebire mpanga pe mu myaka 5 iri imbere. After 5 years nzaba ndahantu hakomeye cyane, ariko Imana nibimfashamo.
irya mbere ni Imana. yego Twe turi kureba CV yawe kuri Instagram, ariko se noneho usibye wenda abahanzi batandukanye wagiye wambika twaciyemo, ni abahe bantu ushobora kuvuga ngo ngiye uyu naramwambitse, cyangwa se ubukwe cyangwa wedding ishobora kugusigira ishusho nyine iguhoramo ko umuntu ikintu yakoze ubundi ntabwo kimuvamo? hari ubukwe nambitse ntabwo ari abanyarwanda muri Amerika, ariko bampaye sample y'amakoti bashaka, nyibonye ndavuga ati ikoti ni ryiza kabisa, ryiza uraridoda? Ego ndaridoda yari amakoti menshi cyane, yari amakoti menshi ndayadoda, ariko amafoto sinzi niba wayabonye kuri Instagram y'akazi, amafoto nabonye nakoze ibintu byiza cyane, nabonye nakoze ibintu byiza, nanjye numva ndanezerewe cyane, bari bambaye neza, basaga neza cyane. Feedback zari zahagaze gute? Comment zari nyinshi, wabambitse yabambitse neza, byari byinshi, zari nyinshi kabisa. Okay, ugendera kuki wenda uhitamo ikoti ry'abambariye umugeni cyangwa se umugeni muri rusange? Nk'uko wabivuze, amakoti aratandukanye, ayo wabonye haratandukanye, ngerageza gushaka ikoti ritandukanye bigendeye ku byifuzo by'umukiriya. Abambariye umugeni mbaye ikintu gitandukanye n'umugeni, nkamuha ibintu bitandukanye, kuko akenshi amakoti baje babonye akenshi babona aribwo bayabonye, ugasanga ifite imisentiri ibiri mu nda, bakabona ari ubwa mbere baribonye. Dusoza ntabwo nagena ntakubaje mu myidagaduro nk'umuntu uyikurikirana unayibamo, urabona hano imyidagaduro music nyarwanda turi gusoza umwaka, ihagaze gute muri rusange? Industry ihagaze neza, indirimbo ziri gusohoka, ndi gukunda indirimbo ya Jibril Shemi, ngakunda n'indirimbo ya yewe yitwa Dangote. Yewe yitwa Dangote. Niwe muhanzi ushobora kuvuga ngo ni umwaka wakoze cyane? Umwaka Element na Shine Boy. Okay. Dufite igitaramo, hari igitaramo ku itariki ya mbere cya The Ben. Aka kanya bakubwiye ngo ugende wambike The Ben ikote azambara muri icyo gitaramo, sinzi nimba azari performingana cyangwa se azaba ryambaye. Waribona ashobora no kuba ariko kumva, ese warimo hari byiza cyane? Narimo hari byiza cyane, yego narimo hari byiza pe. Okay, ndibaza ko ubutumwa buri bumugereho. Hanyuma uzaza mu gitaramo se usibye no kuba wenda warimo? Of course zakiza. Sadi, nibuye butumwa wagenera abantu bagukurikiye? Ndibaza ko tuzagenda tumugarura kenshi, kuko Sadi ni umuntu wacu cyane kandi binakora binyura benshi. Nibuye butumwa ushobora kugira abantu badukurikiye, abantu bakurikiye exclusivity, abantu bakukunda, abantu bakunda ibintu ukora, then n'abakubonye bwa mbere? Kubambuka duhere kubambonye bwa mbere. Abambonye bwa mbere nivuze ya amakoti, costume, abandi nabo muzatugane, welcome, most welcome. Reka tugushimira cyane. Yego, murakoze cyane.